abayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu, abayobozi b'inzego z'umutekano, abakuru ba polisi baturutse mu bihugu by'inshuti, bofisiye bashya barangije amahugurwa, ababyeyi n'inshuti zanyu yose, abapolisi bose, ab'uyu munsi nabo mu gihe cyahise, kubw'umurava n'ubwitange bwatumye abanyarwanda babaho kandi bagakora akazi kabo batekanye mu cyubahiro n'agaciro bibakwiriye. No hirya y'imbibi z'igihugu cyacu, izi ndangagaciro zikomeje kubaranga mu bikorwa mpuzamahanga byo kubungabunga amahoro. Ibyo polisi yagezeho byavuye ku gufatanya n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo izindi nzego z'umutekano, ariko cyane cyane bikaba byaragizwemo uruhare rukomeye n'Abanyarwanda ubwabo. Uyu muco mwiza wo gukorera hamwe n'imbaraga twifitemo tugomba kurinda kandi tugakomeza kuzubaka. Ni muri urwo rwego ngira ngo nifurize ikaze abayobozi ba polisi z'ibindi bihugu n'abandi bashyitsi batandukanye bari hano. Ndabashimira cyane, nagira ngo twese dusangiye ubushake bwo gukomeza gukorera hamwe mu kurinda umutekano wacu n'iterambere riduhuza. Imiterere y'umutekano ikomeje guhinduka nk'uko byavuzwe n'umuyobozi wa polisi y'igihugu, kandi ibyaha biragenda birushaho gukorwa mu buryo bugoye, gukurikirana, buhindagurika kandi bwambukiranya imipaka. Niyo mpamvu imikorere ya polisi y'igihugu nayo igomba kujyana n'igihe. Ngira ngo ibyo nabyo umwanya washize abapolisi babitweretse, turabishima. Iyo mikorere ikumira ibyaha bitaraba, isubiza ibibazo bihari kandi ireba kure. Uwo rero ni umuco wa polisi yacu twifuza. Gukomeza kubaka ubushobozi mu kongera ubumenyi, ubunyamwuga n'ibikoresho bijyanye n'igihe
bigomba kuba ku isonga niba dushaka gukumira no guhangana n'ibibazo bishya bigenda bigaragara. Kuri ba ofisiye ba polisi bashya barangije amahugurwa, tubashimiye kuba mugeze kuri iyi ntambwe. Ibyo mwize byanyuze mu mahugurwa, ubwo muzabigaragariza mu bikorwa. Amahugurwa murangije ntabwo yabateguraga mu buryo bw'umwuga gusa, ahubwo yabubatsemo indangagaciro zifasha gusobanukirwa neza icyo gukorera igihugu n'abaturage bivuze. tubatezeho kwanga ruswa, gushishoza mu gufata ibyemezo no kuzuza inshingano zanyu uko bikwiye. Ndagira ngo kandi nshimire imiryango yanyu imwe iri hano ku cyizere n'ubundi bufasha mwahaye abana banyu. Ndashimira iyo miryango. Kandi ntibirangirira aha ngaha, ubwo muzakomeza mubafashe n'igihe bari ku kazi. Kuba mwarabishyigikiye byabongereye imbaraga, bibakomeza umutima, kandi byagize uruhare rufatika mu byo bagezeho byagaragaye uyu munsi. Ku muryango mugari wa polisi y'u Rwanda, iyi sabukuru ni umwanya wo kwisuzuma, mukongera gushimangira indangagaciro n'imikorere biranga uru rwego. Kuba abanyamwuga ndetse no kwicisha bugufi ntacyo byabatwara mu kazi, mukorera igihugu cyacu, cyanyu n'abaturage bacyo. Ibyo maze kuvuga ni ngombwa. Ibi ni byo bizatuma icyizere abanyarwanda babafitiye no gukomeza ndetse kubafasha bikomeza gushinga imizi. Ndagira nongere nshimire polisi y'igihugu kuri iyi sabukuru, kandi nifuriza akazi keza ba ofisiye bari imbere yacu hano bashya barangije amasomo uyu munsi, ndetse usibye wenda ko mushobora kugira ikiruhuko, ndibwira ko akazi ko katangiye uyu munsi. Mwese mbifurije gukomeza kuzuza neza inshingano mufite ubu n'ejo hazaza. Ndagira ngo rero ndangize ijambo
ryanjye nifuriza abayisilamu bose mu Rwanda no hirya no hino ku isi bizihiza umunsi mukuru wa Eid Mubarak. Mwese mugire umunsi mwiza, ibihe byiza biri imbere kandi duhorane amahoro. Murakoze cyane. Murakoze, murakwicare. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze ku ijambo ry'uyu munsi mutugejejeho. Abangira ngo munyemerere mbagezeho uko gahunda zikurikirana. Muri aka kanya turimo kugana ku musozo w'umuhango wacu, tukaba turi bongere kubasaba mu minota mike guhaguruka tukaririmba indirimbo yubahiriza igihugu cyacu. Nyuma yayo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndi bubasabe kuba mwicaye mu gihe itsinda ritwara amabendera riba risohoka